Light reka nse komeze neza reka nisere ko muri amahoro abantu mudahema kudukurikirana umunsi kuwundi abantu mu majyepfo amajyaruguru asirazuba burengera bwaryo mwese ndabasoje cyane mu mujyi wa Kigali yisi nabarenze ngohe aba diaspora muri rusange mwese mbahaye ikaze twari ku myitozo y'ikipe ya Aliya Sport turava nabwo duhita dukubitira ku ikipe ya APR Football Club angambanje kwereka amashusho y'umukino wahuje Rayon Sport APR ndetse n'ikipe ya Elmeke ugenda ureba aburi kamwe se urebese ibintu byari bimeze bite no mukino waje kuboneka kamo igitego cy'ikipe ya APR birangira bacyanze nabyo muraza kubibona muri ino video ariko ikipe ya APR irimo nayo amakuru menshi cyane nifuje ko uyu munsi tuganira ku ikipe ya APR FC Nyamukandagira mu kibuga mugende mureba buri kimwe byose muri yose ibintu byari bimeze bite n'amashusho yose ndetse na izi ni highlight muri rusange byose reka nzi tugenda tubinyuramo ndetse n'andi makuru yose ari muri APR FC Mamadou yamaze kubabona ikipe mu gihugu cya Tanzania noneho siwe wenyine wamaze kuba ugenda obita Aliyusuwane ndetse na Dauda Yosif abangaba nabone bari mu Rwanda bamaze kuba aberekera tayari maze kuba bafata indege nabo nago bari mu Rwanda bagiye ese niki kibyisha inyuma bagiye hehe noneho Mamadou we bimeze bite kujya mu ikipe ya Simba Sport Club reka nza byose tubinyuremo tugende tunarebe amafaranga agiye guhabwa muri ino kipe kugira ngo ajye kuyisinyira byose n'izindi zandane ziri mu ikipe ya APR FC reka nza byose tugende tubinyuramo ariko siyo yonyine kuko n'ikipe ya Rayon Sport mu kibo wayo naho harimo zandane nyinshi byose turabihuza turebetse ibintu bimeze bite muri rusange ariko mbere ko dukomeza banza making ashobora ko kanze like ko subscribe asigaye tujyane gatano kuri ikagenzi kako nimba bwa mbere bigeze kuri ino platform yacu cyangwa se kuri ino YouTube channel yacu gibanzo bikore banze kandi kora ukazogera hasigaye kugira ngo ugibona notification turebera hamwe amakuru bari kuvuga mu makipe yanyu mukunda cyane yaba ari APR FC ndetse na Aliya Sport wewe wamaze kubikora hasigaye twakanzika tukagenda ugira mukino ku mugoroba huje ikipe ya APR FC ndetse n'ikipe ya Elmeke umukino waje kurangira amakipe yombi aguwe miswi anganyije ubusa ku busa ariko bikaza kurangira abakunzi b'ikipe ya APR batishimiye ibintu byavuye muri uwo mukino cyangwa se ibisubizo byavuye muri uno mukino ninyo yo ku ikipe ya APR ibonye igitego ariko bikarangira umusifuzi acyanze yari igitego cya kovra ikipe ya APR yateye cyangwa se yashyize mu izamu nyuma yuko uwo bita niyo mugabo Claude ndetse na Ruboneka Jabos ko bayite neza cyane bagatanga pass witwa Dauda Yosef agahita karaga ishoti mu izamu umuzamu ikipe ya Elmeke namenya hano umupira unyuze ariko bikarangira umusifuzi avuga ko icyo gitego atigeze akibona ataze nuko byagenze abati ibyo bintu mu byihorere nta shoti mu izamu rya Elmeke ati ahubwo umwaraririye bituma rero abafana b'ikipe ya APR nyuma y'umukino birarana bakagaragaza imyitwarire itari myiza bajya no kuri Ferwafa birangirana abo bahagiye baza kuhava bigoranye cyane abafana b'ikipe ya APR bavuga ati dushaka ubutabera nago ibintu byumvikana kuntu umusifuzi atwiba abantu bakicecekera ati byabaye ishuro nyinshi cyane ikipe ya APR yibwa muri iyi sezo cyane muri uyu mwaka w'imikino ariko ngo abantu bakabyihorera rero ibintu bitashimishije abakunzi b'ikipe ya APR FC bituma kabisa banga no kuva muri stade bagiye kuhava nta nkuru aho bahaviriye bahita bimukira kuri Ferwafa aravuga ati tugomba kujya kuri Ferwafa umuyobozi wa Ferwafa cyangwa se uwo bita Shemangoga Fabrice atagomba kuza abisobanura byaje kurangira bahavuye abashinzwe umutekano barababwiye barahava nyuma yuko abashinzwe umutekano nta muntu numwe bigeze bahutaza cyangwa se ngo bamubwire nabi babwiye ku muhora barabwiye ati ikiza nuko mwava hano hasigaye bikaza kuba abikurikiranwa Chairman w'icyubahiro w'ikipe ya APR na wundi bamwita General Mubaraka Muganga nawe yaje guhita yandika abivugaho mu magambo meza cyane yavuze ati abakunzi b'ikipe ya APR bihanganire ibyo babonye cyangwa se ibisubizo byavuye mu mukino atariko nanone se bwo buryo byakwiriye gucamo kugira ngo umugaragaza ikibazo cyabaye buno buryo bwagaragaje ubusa nko kwigaragambya ntabwo ari iyo nzira byagaciyemo ati kiza nuko abakunzi b'ikipe ya APR bakaretse ubutabera bukaza gutangwa cyangwa se ubutabera nyine bugatangwa n'ababishinzwe Ferwafa nayo ikabyiga ikabikurikirana bamwe mu banyamupira ndetse n'abakurikirana umupira muri rusange bavuze ko nabyo ibi bintu nabyo biteye agahinda kuba abakunzi b'ikipe ya APR nabo bahita bagaragaza umubabaro ungana gutya bikarangira bagaragaje ko basanzwe bibwa ku rwego hejuru nyamara ngo muke babo ngo ikipe ya Rayon Sport nawe ngo ajya yibwa bikarangira ngo yiturije ariko abareyo nabo nimba tubyibuka neza cyane byigeze bibaho bavuga ko bibwe mu karere ka Bugesera birangira bibaye ibindi aribwo haje kubaho ikibazo cyo gutera amabuye ariko ari naho binatandukaniye hano ibingibi bari kwita ngo ni imyigaragambyo byabaye ku mukino wa APR FC na Elmeke hangaha mu karere ka Bugesera hatewe amabuye
abafana b'ikipe ya Rayon Sports bateye amabuye mu kibuga batera bagaragaza ko bashaka no kwatera umusifuzi Ngabo Isonga Patrick wari wasifuye match ya Rayon Sports ndetse n'ikipe ya Bugesera Football Club, ariko hano ho kuri Ferwafa abakunzi b'ikipe ya APR ni banagerageje gusunika urugi rwa Ferwafa rwose, sibyo ko wenda bavuze ati turaharyama turava na video zose narindiyo nabikoze live na bistrominze buri kimwe cyose mugomba kukibona, mba nahagiye nanjye mba nageze kugira ngo murebe kila kitu. Niyo mpamvu nanjye mberetse abantu bagiye banavuga ngo ikipe ya APR ngo na shot nimwe ngo yigize inatera ku izamu ry'ikipe ya Emeleke, reka nzane noneho ugiye wareba cya gitego batsinze ubundi bikarangira igitego cyangwa ikira kabisa ni kino gitego nikibonye kuntu cyagenze, nimba ubibonye neza nisaba cyane. Hari umuntu urambajije se ngo iki gitego ko kibona hehe, ngiki rwose ngire urebe neza ngize highlight nuko igitego cy'ikipe ya APR cyagiyemo bahise batanga pass ho bitaruboneka Jean Bosco, dore ngiye uri umupira wagendeye hasi no bita Daud Yusuf wari uteye uhitubanyuramo bose bati abakinyi b'ikipe ya APR ngo bari baraririye, nimba ubibonye kuri wowe ubonye barade cyangwa se ikipe ya APR barayibye barayibye. Reka bino tubiveho, ahubwo abantu bagomeje kugenda ngo bategeza ngo ibindi bihano ngo ikipe ya APR ngo ishobora kuba yafatirwa cyane by'umwihariko abafana bayo. Afana b'ikipe ya APR bagomeje gusabirwa ibihano, avuga ati byibura ngo baganishijwe imikino nk'ibiri cyangwa se nk'itatu ngo badasubira ku kibuga kubera ngo bagaragaje imyitwarire itari myiza, bino bintu byo kwigaragambya cyangwa se kujya gushaka kujya kuri Ferwafa, ko kigaragara cyane niyo bahagera bakasanga uwo bashaka cyangwa se na n'uyu Fabrice bavugaga byashoboraga kuba ibindi. Rero si bigusa n'ubundi bakunzi b'ikipe ya APRFC, ahubwo uwo bita Mamadou Sene rutayizamu ikipe ya APRFC guturuka mu gihugu cya Mauritania. Uyu rutayizamu ikipe ya APRFC ukunda kujyamo ari umusimbura, umusore rero unakina ikipe y'igihugu ya Mauritania nawe yamaze kuba kabisa ari kudiringa cyangwa se afite offre mu ikipe y'igihugu ya Simba Sport Club. Afite rero amahirwe yo kuba yakinira ikipe ya Simba Sport Club. Ikipe ya Simba Sport Club yo muri Tanzania imwe mu makipe meza cyane hano mu karere ka Afrika y'Iburasirazuba. Ikipe ya Simba Sport Club rero irimo iri gushaka uno musore witwa Mamadou. Uyu musore umaze iminsi agaragaza ko urwego rwe rwasobanutse cyangwa se ameze neza cyane, nyuma yuko imikino yose akunze kujyamo asimbuye, kuko akenshi akunze gushyirwamo asimbuye, rero hose agaragaza ko ari umukinnyi mwiza cyane kandi agatsinda ibitego. Uyu mukinnyi rero Mamadou umukinnyi w'ikipe ya APR ikipe y'igihugu ya Mauritania, ikipe ya Simba Sport Club ngo ishaka guterekaho amafaranga akayaba kavagari maze ikamwigonda cyangwa se ikamwibikaho uno mukinnyi akaza akabafasha mu usatirizi bw'ikipe ya Simba Sport Club. Abandi ati ese uyu musore niwe mwiza mu ikipe ya Simba Sport Club cyangwa se yabagiye kwicara, dore ko no muri APR bisa nkaho yabuze umwanya nabwo kujyamo asimbuye, nuko bigaragara ko nyine atari umukinnyi mwiza cyane kurusha abandi bahari. Ariko se Simba Sport Club yakemera kugura umukinnyi iri bwicaze, nabyo ni ibindi byo kwibeza. Gusa n'umwe mu bakinnyi beza kandi bakiri bato cyane, Mamadou yaba ari offer nziza cyane kuba yakerekeza mu ikipe ya Simba Sport Club. Ibyo byose birategerejwe, turebe se biraza kuba birangira gute se. Bimwe mu bitangazamakuru byo muri Tanzania byatangiye kwandika kuri ino nkuru, ndetse na bimwe mu bitangazamakuru byo mu Rwanda byose inkuru iri kugenda icicikana ko inkuru ahubwo ishobora kuba ngo yamaze no kurangira, ngo deal ngo ishobora kuba yamaze kurangira. Ku makuru undi gukora ku bitangazamakuru byo muri Tanzania bagaragaza ko deal yarangiye, ahubwo igisigaye ari ukuba uyu mukinnyi yafata rutemikirene ngo akarikiza mu gihugu cya Tanzania gukina mu ikipe ya Simba Sport Club. Reka tubihanga amaso nimba ikipe ya APR yemera kumurekura. Byagiye bivugwamo ko ikipe ya APRFC hari abakinnyi benshi cyane bavugwaga ko bagomba kuba bagenda, ariko bikarangira abatagiye. Reka minze byose turaza kubihanga amaso. Gusa ikipe ya APR ni imwe mu makipe ameze neza hano muri Rwanda Premier League kandi afite abakinnyi bose barambanye kandi bafitanye communication ku buryo gutakazamo umwe bishobora nabyo kuba hari akantu byagabanyamo cyangwa se byagiraho ingaruka mu bakinnyi ikipe ya APR, kubera ko n'ubundi idafite gahunda kugira undi mukinnyi igura muri iyi mercato yo muri uku kwezi kwa mbere. Ikindi nanone wamenya ku bakinnyi b'ikipe ya APRFC, abakinnyi barimo Alius Wane ndetse na Daud Yusuf bamaze kuba bafata rutemikirere berekera mu bihugu byabo. Abakinnyi rero ngo bamaze kuba bagenda, ikintu cyatumye bagenda abakinnyi barimo Alius Wane nuko ngo bahawe akaruhuko nyuma yuko ubwo twamaze kwinjira muri mercato, ariko bitewe nuko amakipe yamaze kuba menshi muri Rwanda Premier League akaba nta kiruhuko na kimwe gihari, uko n'ubundi amakipe agomba guhita akomeza agakina. Ni mu gihe n'ubundi ku itariki 28 ikipe ya APR igomba kuba iri gukina umukino w'igikombe cy'intwari, bagomba kumenya ikipe bazakina hagati ya Police ndetse n'ikipe ya AS Kigali, kuko harimo AS Kigali, Rayon Sport ndetse ni APRFC
FC na Police, ariko amakipe agomba gutomborana hagati ya APR FC igomba gutombora hagati ya AS Kigali na Police, Rayon Sport nayo igatomboza hagati n'ubundi iyo AS Kigali na Police. Ntabwo APR nabo Rayon zishobora gutombozanya kuko imwe ni ya mbere indi ni ya kabiri. Ntabwo ikipe ya mbere igitomboza ya kabiri, ahubwo iya mbere ishobora gutomboza ya gatatu cyangwa iya kane. Ibyo bintu biterwa n'ukuntu babitenze. Ubwo ikipe ya APR n'ubundi irimo iritegura neza cyane umukino isigeje muri iyi fazare ya championnat, umukino bagomba kuzakinamo n'ikipe ya Al Hilal Sport Club. Ikipe Al Hilal rero bitewe nuko uyu mukino wayo ifite wagombaga kuba muri weekend ikurikiraho, ikaba igiye gukina na Mamelodi Sundowns mu mukino wa CAF Champions League. Umukino wabo wahise wimurirwa mu kwezi kwa kabiri. Uyu mukino uzakinwa ikipe bamaze no kujya muri phase retour, niho mukino uzakinwa APR FC n'ikipe ya Al Hilal. Al Hilal n'ubundi yari ifitanye n'umukino na El Merreikh n'ubundi no wa championnat ku munsi wa 18, ariko umukino nawo wamaze kuba usubikwa tayari. Ubwo rero nuko bimeze. Ubwo ahubwo ikipe isigaje imikino ni ikipe ya Rayon Sport ku munsi wa gatatu iramanuka mu kibuga n'ikipe ya El Merreikh. Uyu munsi rero no ku myitozo Rayon Sport iri kureba buryo ki yakitwa neza cyangwa se yagaruka muri mood, mu gihe n'ubundi yamaze no kugira ibyago papa w'umutoza wa Rayon Sport na wundi bamwita Bruno Ferry. Papa we rero witwa Jean Pierre Ferry nawe yamaze kuba ayitaba Imana. Amwe mu makuru atari meza wumviye hano cyangwa se ari kuvuga mu ikipe ya Rayon Sport. Ubwo Rayon Sport iri kwitegura El Merreikh igahita ikurikiza ikipe ya Mukura Victory Sport match izabera hariya mu karere ka Muhanga cyangwa se kuri stade ya Muhanga. Ni iyo mikino Rayon Sport isigaje. APR FC yo isigaje Al Hilal yonyine, Rayon Sport isigaje ikipe ya El Merreikh ndetse n'ikipe ya Mukura Victory Sport. Niyo mikino Rayon Sport isigaje. Asigaye tukajya muri retour izatangira ku itariki ya 30 z'ukwezi turimo kwa mbere. Noneho Rayon Sport na APR imikino yazo iri ku itariki 4 z'ukwezi kwa kabiri, niyo mikino ihari yabo muri retour. APR na Rayon bagomba kuzacakirana muri phase retour, umukino Rayon Sport izabakiramo wa championnat ku itariki 2 z'ukwezi kwa gatanu. Ubwo Rayon Sport nayo irimo ivugwa mu makuru menshi, turaza kugenda tuyagaruka mu masaha ari imbere cyangwa se tuyavuga ukwayo byimbitse nkuko dukunda kujya n'ubundi ku myitozo yabo tukabereka buri kimwe, ariko no wenda biba bihari n'ibya bindi ate bari buze bimeze bite, ariko byo turaza kubivugaho ukwabyo. Amakuru yari hari ingenzi cyane yari muri ikipe ya APR FC, abo bita mu Madusi iri gushakishwa n'ikipe yo muri Tanzania, ndetse n'abafana b'ikipe ya APR bagaragaje ko batishimiye, ndetse Ferwafa yamaze kuba isohora itangazo cyangwa se inabivuga ko abafana b'ikipe ya APR batagukwiriye kubigenza gutya cyangwa se batagukwiriye kubicisha muri buno buryo nabo ibivugaho. Ndetse ibaruwa arikanze ndaje inyishyireho kuri thumbnail muze kuyisoma, barusha kuyisoma, ariko nta no muri video ndayishyira ibaruwa ya Ferwafa. Asante sana, mkande like na subscribe.